ugakiza akagwa akagira ngo birarangiye hari imana yakwegura ukongera ukaba umukozi w'imana ntago byarangiye ngo bagufatiye ku mugore ntibyarangiye ngo bagufatanye n'umugabo ntibyarangiye hari amaraso hari n'imbabazi shitani arakwica akaguhorahoza kandi niyo ntego ye n'icyabashaka ngo wabya turabashuhuje mwebwe bakurikiranye kwizera Yesu TV turabashuhuje aho muyikurikiranira hose haba mu Rwanda cyangwa no mu mahanga mu bihugu bitandukanye turabashuhuje mwebwe abakunzi b'ijambo ry'Imana kandi turabashuhuje mwebwe abakomeje gukora subscribe abakomeje gukora share Imana y'amahoro ibishimire hanyuma ndifuza ko tuganira ijambo ry'Imana turebe muri yo bice 42 hanyuma turebe mu murongo wa 12 Yobu 42:12 haravuga ngo nuko Uwiteka ahira Yobu bwa nyuma kuruta ubwa mbere agira intama 144 n'ingamiya 663 n'amafizi 2000 n'indogobe z'ingore 1000 kandi abyara n'abahungu 7 n'abakobwa 3 umukobwa w'imfura mwita Yemima w'ubuheta mwita Keziya nuwa gatata mwita Kereniya Puti kandi mu gihugu cyose nta bagore bari bafite uburanga bwiza nk'abakobwa ba Yobu nuko se abahera iminani hamwe n'abasaza babo hanyuma yabyo Yobu amara imyaka 144 abona abana be n'abuzukuru be ndetse n'ubuvivi nuko Yobu apfashaje ageze mu zabukuru amena haleluya haleluya mbega ibintu byiza nubwo atari yo ntego y'ijambo ariko Imana niduha umugisha igiduha n'imyaka yo kubirya naryo Imana niducira inzira tuzariganira Imana ishimwe hanyuma njyewe nagira ngo nkubwire ngo Imana igufitiye andi mahirwe hari amahirwe Imana ikufitiye nge ndashaka kubwira abantu bihebye mbabwira ngo harandi mahirwe Imana ikubikiye ndashaka kukubwira ko harandi mahirwe ndashaka kukubwira ngo amahirwe yawe ntiyarangiye nagira ngo nkubwire ngo ubuzima bugomba gukomeza nagira ngo nkumenyeshe ngo wicike intege kandi wikihebe Imana igufitiye ibindi bintu byinshi Imana igufitiye ibindi nagira ngo nkuhumurize nkubwira ngo ntabwo ubuzima bwawe bwarangiriye hahandi nta nubwo iterambere ryawe ryacikiye hariya ntago imibereho yawe yarangiriye hahandi utekereza ntago iterambere ryawe ryasubitswe nta nubwo ubuzima bwawe bugomba guhagarara nje kugutangariza umugabo ugufitiye andi mahirwe kandi uyu mugabo ntago agufitiye amahirwe amwe afite amahirwe amwe 2, 3, 4, 5 kugeza ku 10 kugeza ku 1000 Imana ikubikiye amahirwe Imana ishimwe cyane ntabwo imishinga yawe yahagaze ntabwo byarangiriye hariya bwira umutima wawe ngo mutima wanjye turize Uwiteka kubera yuko imishinga irakomeje n'imigambi y'Imana iracyahari ahubwo icyo nagusabira ni ukwiyuzuza nayo kugira ngo ubone amahoro abantu bahura n'ibibazo bakumva ko ubuzima burangiye iyo umuntu abaye fubye agira ngo byarangiye kandi iyo umuntu abaye umupfakazi agira ngo byarangiye iyo umuntu ahuye n'urugamba mu rugo agira ngo byarangiye iyo umuntu ahuye n'igihombo agira ngo byararangiye iyo umuntu abuze urubyaro agira ngo byarangiye iyo kwa muganga bagusezereye ngo ntibabashije kukuvura ugira ngo byarangiye iyo bagukatiye imyaka runaka muri gereza ushobora kwibwira ko biba byarangiye ariko nje kukubwira ngo harandi mahirwe Imana ikubikiye ubwire umutima wawe ngo harandi mahirwe ubwire ibyiyumviro byawe uti harandi mahirwe bwire ibitekerezo byawe ngo harandi mahirwe nje kubwira ifubye ngo harandi mahirwe ndabwira abapfakazi ngo harandi mahirwe ndabwira abihebye ndababwiye ngo harandi mahirwe ndabwira abari mu kaga mbabwira ngo harandi mahirwe Imana igufitiye andi mahirwe icyampa ngo ube wayamenye uyu munsi ndashaka ubwire imishinga yawe ngo amahirwe arakomeje kubera ko umunyamahirwe agufitiye andi mahirwe uyu mugabo twasomye witwa Yobu nkunda kumutangaho ingero murabizi amahirwe ya Yobu yari yarangiye
abana 10 bari bapfiriye rimwe umugore wa muhangakaya yari yamubwiye ngo ihakanupfe abakarudaya bari batangiye kunyaga ubutunzi bwe umuriro ngo avuye mu ijuru utwika ibye yari afite abajana bajajabye bari bamucitseho umubiri yari afite wari umaze gushira ngo arishimisha inzara zirashira n'inzara ziramushize mushiraho arangije ngo yitabaza urujyo amahirwe ya Yobu arayoyoka inshuti ze eshatu z'inkora mutima ziragenda abasigaranye basigara bamushinyagurira abandi yabonaga nabamwatuzaga ibyaha atakoze yo basigara ari wenyine arangije amahirwe arangirira mwivu ngo atangira kwigaragura mwivu ngo yambara ibishwambagara umuntu warebaga Yobu wese nta wamuciraga karu rutega yasigaranya inshuti mbi zimubwira ngo niyihane yo yuzuze nayo kugira ngo abone amahoro abamubwira amagambo mabi gusa atarahumuriza umutima we yo bibyiringiro birayoyoka birashira birarangira mu buryo bugaragara ku buryo n'inshuti ze zamubwiraga ngo niyo yuzuze nayo iyo bamenya ko yo buhari andi mahirwe asigaranye hari amagambo batari kuvuga ariko bamubwira amagambo yo kumusesereza no kumubabaza Yobu ibyiringiro birashira haleluya nawe ubwo ariko hari amagambo yavuze nsanga ari yashiriwe mani shimwe Yobu yashiriwe aravuga ati nta kibazo naho umubiri wanjye wabora njyewe niteguye ko nzamureba basi inaha nahavuye ibyiringiro byanjye birakamye nta na kimwe sigaranye ariko aravuga ati umubiri nushaka ushire sigarana amagufwa aravuga ngo amaso yanjye azamureba ntago arayundi uko biri ko sinaha yabonaga yahavuye Imana ishimwe ariko ahabwa amahirwe ya kabiri ayahabwa n'uriya munyamahirwe ndashimira Imana kwifita amahirwe ya kabiri nje kukubwira ngo humura amahirwe ya kabiri arakurindiriye amahirwe ya kabiri nyuma yuko bifubye nje kukubwira ngo ntago birangiye nyuma y'intambara n'akaga wahuye na ntago byarangiye hari ahantu Imana yakubikiye andi mahirwe kandi amaso yawe hazabireba sayundi Imana ishimwe Imana ihabwe icyubahiro Imana nyihaye icyubahiro iyo batakaza amahirwe abura amahirwe yose ayabana y'ubutunza y'umugore y'inshuti aramushirana ariko reka nkubwire Yobu mu bice 42 hariya twasomye hari ijambo twasomye ngo nuko Yobu ahirwe ubwa kabiri kurusha ubwa mbere arongera umva nkubwire umva ibintu hari ibintu Imana yamukoreye Yobu Imana ikintu yagiye imuha yaragendaga ikadubura dubure ikamuha dubure ngo yamuhaye abakobwa muri icyo gihugu nta bakobwa beza bari bameze nka Yobu umva kandi ngo yarongeye muhingami ntami muha indogo bimuha imuha ibintu byose imukubira inshuro nyinshi ariko umva Bibiliya ukuntu yavuze Bibiliya yavuze ngo Imana imwongereraho ngo n'indi myaka yo kugira ngo abashe kurya haleluya abashe kurya ibyo yagize gute iby'Imana yamuhaye Imana yamwongere ngo nuko Yobu ngo yapfuye ashaje haleluya haleluya Imana yacu nishimwe Imana yacu nishimwe nje kukubwira ngo humura Imana igufitiye andi mahirwe umuntu yitakariza icyizere akajya no kwiyahuza n'ibiyobyabwenge cyangwa akavuga ati byose ni hahandi yaba ari n'umuntu wakagombye gukora indi mishinga akaba bivuyemo dufite abantu bamaze kwiyica baranihamba dufite abantu bishyize mu kato dufite abantu biciriye uwiteka nje kukubwiye ngo ntibyarangiye naho waba uri umunyabyaha amaraso ya Yesu aracyahari naho waba wakoze ibibi waraguye nje kukubwiye ngo harandi mahirwe yo kwihana naho waba warakoze ibibi harandi mahirwe yo kwihana Imana ikubikiye ikubikiye amaraso ya Yesu ikubikiye n'ibintu ibi bibiri na amaraso n'imbabazi uziko umuntu agwa mu byaha akagira ngo byarangiye burundu ariko kibagirwa ko imbabazi zihari n'amaraso uziko umuntu ava mu gakiza akagwa akagira ngo birarangiye hari Imana yakwegura ukongera ukaba umukozi w'Imana ntago byarangiye ngo bagufatiye ku mugore ntibyarangiye ngo bagufatanye n'umugabo ntibyarangiye hari amaraso hari n'imbabazi shitani arakwica akaguhorahoza kandi niyo ntego ye nicyabashaka ngo wabyaye mu buryo butemewe wari umuririmbye nje kukubwira ngo ntibyarangiye amaraso n'imbabazi biracyahari
ngo bagufatiye mu kabari ntago byarangiye amaraso n'imbabazi biracyahari biguciraho iteka amaraso n'imbabazi biracyahari ngo bagufatanye n'umugore w'abandi muri hoteli ntago byarangiye amaraso n'imbabazi birakurindiriye Yesu aragutegereje ntago byarangiye ngenje kubwira abantu uko bitarangiye nubwo uri umunyabyaha ntibyarangiye mbabazi n'amaraso birahari ntago byarangiye Mana y'amahoro ibarengere kandi batabare ngenje kubwira abantu uko bitarangiye reka nkubwire iyo biza kuba byararangiye na Daniel byari kurangirira mu rwobo rw'intare ariko ntago ariko reka nkubwire nimba Daniel yaratawe mu rwobo rw'intare barazitumye ngo zigende ziyiriza ubusa bakazicisha inzara bakazibwa ngo tugufitiye icyakura cy'abasore batatu cya Daniel ntago byarangiye bafashe intare ngo bazicisha inzara bavuga ngo tukubikiye Daniel uri bumurye ababonye Daniel babimaze kubona ko byarangiye ariko no mu rwobo rw'intare imirimo y'Imana ikomeza gukorerwamo Daniel avamo ari mutaraga ashima izina ry'Uwiteka Imana yacu nyihaye icyubahiro ntago byarangiye ntago byarangiye n'ukuri ntago byarangiye Saduraka na Abedenego na Meshaki mu itanura ry'umuriro burya byari byarangiye n'abantu bari babasezeye ariko ntibyarangira Imana yinjira no mu muriro kugira ngo bitarangira yinjiye no mu muriro Imana kugira ngo ibyo bitarangira ibaze kuba yarageze mu muriro ntibirangire ngo bashirire ahubwo byahise bitangira Yosefu amaze kugambanirwa n'umugore w'umwami ntago byari byarangiye se byari byarangiye kuko yaragambaniwe n'amaboko akomeye mana ishimwe ariko kuko bitarangiye no muri gereza Imana imukurikira nayo ntibyarangiriraho mana nyihaye icyubahiro ntago byarangiye rero ibimenyetso bikwereka ko bitarangiye ibyose birakugose biri impande zawe ntago byarangiye abisiraheli bava mu Egiputa haleluya cyangwa bari mu Egiputa bari bazi ko byarangiye ninde muntu wari ku none se ubutabazi bari kubokura hehe bari kurwana na farawo ariko Imana ibasanga mu Egiputa ikora ibitangaza n'ibimenyetso ibambura ibiganza bya farawo vuga ngo ntibyarangiye ubuzima burakomeza bageze ku nyanja bataha niho birangiriye ariko naho ntibyarangira Imana nyihaye icyubahiro ahubwo biba biratangiye Abisiraheli barambuka inyanja Imana igabanya amazi ay'iburyo n'ibumoso bambukira humutse ababisha babo Imana ibarengeza amazi ntago byarangiye n'ubu se nturemera ko bitarangiye natwe hari aho twageze tubona birarangiye nge hari aho nageze mbwira Imana ngo unyeze unyure ibaze imyaka nari ifite yari yo gupfa ariko uzo umuntu wisabira gupfa nta deni rya baka afite uzi kwisabira gupfa utaranagumiwe uzi kwisabira gupfa nta gacace kurega uzi kwisabira gupfa nta muntu mufitanye ikibazo ubuno ubuzima bwanze ariko haleluya ndashimira Imana nanjye ndi mu yande mahirwe kandi ngiye kankubwire y'amahirwe nicayemo naya kabiri ariko naya gatata giye kuza niko umutima wanjye ubibona ni nakubwenge bwanjye bubikurura tugiye gusenga hoze ijwi ry'amarira zijwi ry'umubabaro wikisabira gupfa ntuziyahure wikigirira nabi wiryama udasinziriye ryama wizigure harandi mahirwe akurindiriye haleluya mureke dusenge bwira umutima ngo humura mutima wanjye ubwire ngo ryama wizigure mana ndakubashye mana nguhaye icyubahiro uganiriye n'abahungu bawe ndetse n'abakobwa bawe haleluya uganiriye n'urubyaro rwawe haleluya urababwiye ngo ntibyarangiye urababwiye ngo harandi mahirwe babikiye ngo uhaye icyubahiro hari amahirwe y'imfubyi hari amahirwe y'abapfakazi hari amahirwe y'abatagerepfo na ruguru hari amahirwe y'abanyenzara hari amahirwe y'abarwayi hari amahirwe y'ingumba hari amahirwe y'abantu bose ubabikiye amahirwe mana urababwiye ngo harandi mahirwe babikiye kandi ibyo wibwira ni byiza si bibi ngo uhaye icyubahiro kubazirikanye Sengeye imitima ikomeretse sengeye imitima ibabaye sengeye imitima yihebye sengeye imitima ibuzihumure ndabasengeye muri aka kanyamana abadukurikiranira mu Rwanda abari mu bihugu by'amahanga sengeye abagowe sengeye abafite intimba sengeye abari mu ntambara sengeye abari mu kaga sengeye abafite uburwayi sengeye abatabyara umuntu wese wihebye mana ndamusengeye baragaza amasengesho zimugereho kandi zimukoreho umuntu wese ukurikiranye iki kiganiro
rero amenye ko ari amahirwa muri indire ya kabiri aturuka ku mwami. Ndagushimiye ko atuzigamiye, ndagushimiye ko atubikiye andi mahirwe. Cyubahiro ni kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo, amena. Mana y'amahoro, nibaha amahirwe, amahirwe ya kabiri, mbifurije amahirwe ya kabiri kandi mbifurije amahirwe masa yo kumva iyi mesaje. Nimero zanjye ni 0785 4 2 6 8. Mukomeze mukore subscribe, mukore share, hanyuma mukomeze munasangiza abandi. Mwandikaho hasi kuri comment, kuri Kwizera Yesu TV, kuri Mama Charlene Official, amahirwe ya kabiri Imana yabahe.